Shahu abakobwa ni abagome. Niba hari abantu b'abagome babaho muri ubu buzima ni abakobwa. Ibaze akakwandikira message yo gutandukana nyine break up mutagikundana, ngo urukundo rwanyu mu rusubike akarenzaho ijambo sha ngo kandi ngo iteka nzahora ngukunda. Koko ubwoko bw'ubwo bupfumu n'ubwoko ki koko? Ngo Ancestor Ignace ngo rabizi twanyuranye muri byinshi ngo ariko uru rukundo ntirwakomeza, nabonye uwundi musore cyangwa se ntabwo unshimisha, ariko n'ubundi nubwo dutandukanye nzahora ngukunda. Hariko akumiro karagwira uzahora unkunda koko? Ese niba umuntu ashobora kunywa itabi azi ko ryica ubuzima ririmbura, ubundi ikosa riri mu rukundo kuko uba wakunda umuntu basi unabizi ko atagukunda, aho ngaho ikosa ryaba ririhe? Abantu babiri bakundanaga nibaramuka batandukanye bagashwana nyine kwa kundi break up, ntagire n'umwe muri bo uzatega amatwi, uzabihorere. Bombi uko bari babiri harimo uzagenda akajya ku ruhande, noneho agatangira gutekereza agatuza nyine agashaka amahoro y'umutima. Harimo n'undi uzahita ujya mu rukundo rushyashya, noneho nibwo uzahita umenya gitera wa byose. Ariko ngo kubera ko umuntu ari mukuru cyangwa se umuntu ari mukuru akurusha imyaka, ntabwo biba bisobanuye ngo ko yakugira inama. Ngo kubera ngo n'ibigoryi birakura. Se hari igihe mba ndi kubwira umuntu ibibazo byanjye n'uburibwe ndimwo gucamo, noneho nawe agahita atangira kumbwira ibye, nkahita ncanganyikirwa cyane nyine nkayoberwa ubundi turi mu marushanwa yo kubwirana ibibazo. Byagenze gute? Nawe ibyo bintu bijya bikubahora? Ahantu nakuriye iyo wakukaga iryinyo uri mutoya barakubwiraga ngo urijugunye hejuru y'igisenge cy'inzu kugira ngo irindi ryinyo rizabashe kumera neza. Ewane wasangaga turi mu marushanwa yo kujugunya amenyo hejuru. Noneho twebwe aho bitandukaniye n'ahandi, wasangaga bakubwira ko kugira ngo iryo ryinyo ryawe urijugunyeyo umuserebanya nturibone, ngo iyo umuserebanya uribonye ngo nyine iryinyo ryawe ntiriba rizamera, ugahita uripfunyika mu gapapuro ukajugunyayo nyine hejuru y'igisenge cy'inzu cyangwa se hejuru y'inzu kugira ngo umuserebanya utazaribona mu gapapuro. None ahangaha ndimwo kubitekerezaho narakuze, ibyo bintu kubisobanukirwa bikangora rwose. Ibyo bintu nawe byakubayeho? Dore ikintu kintera ubwoba bwo kujya mu rukundo. Ibaze ugiye mu rukundo bigakunda rugakora, ugasanga nyine umuntu mukundana aragukunda bya nyabyo, ntagire ikibazo kiba mu rukundo rwanyu. Ntuzongere kuba single nanone, ukaba mu rukundo ruhoraho. Mbese ntuzongere kuba single nyine. Ibaze icyo kintu, ukajya mu rukundo rugakora neza ubu se urabona atari ikibazo? Iyi si yarasaze ntabwo ari nyakuri. Umuntu yikorere agere kuri rwa rwego rwo kuba byibura ageze ku rwego rwo kugura imodoka. Shahu usange abakobwa ntibagikunda abasore bafite imodoka, basigaye bakunda bafite indege, basigaye bakunda bafite za yachi bwa bwato bunini. Koko iyi si ntabwo ari nyakuri rwose. Kuba utarabona umuntu mukundana cyangwa se soulmate wawe cyangwa se mujya mu rukundo ntabwo bisobanuye ko uzamubona. Uko warwana kose ntabwo bisobanuye ko uzamubona. Abasore n'abakobwa bagwa mu rukundo bitandukanye buriya. Ku basore, umusore iyo atashishikajwe nawe nyine ku itangiriro akikubona, niyo mwagirana umubano, niyo mwagirana gute mukanyurana mu bimeze gute, ntabwo bazashishikazwa nawe, mbese ntabwo buzamushishikaza. Aho bitandukaniye rero n'abakobwa, abakobwa bo nyine bifata igihe, bigasaba ko bigenda bifata igihe uko umusore agenda amwiyereka ibyo amukorera, noneho umukobwa we akazakwiyumvamo nyuma. Ibyo bintu se wari ubizi niho bitandukaniye. Ntabwo nzi impamvu abantu mwanga abanebwe. Ese mutwangira iki ko nta kintu tuba twakoze? Wari uzi ko abantu bakuvuga nabi bagenda bakuvuga nabi, bo nta n'ikintu bashobora kuba barakoze mu buzima ushobora kubatangaho urugero byibura na kimwe? Nta n'ikintu baba barakoze nyine ku buryo ushobora kuvuga ngo uyu muntu wamutangaho uru rugero, nirushake rube ari na rubi basi.